Sandrine navuga ko ari hano kabisa. Sandrine uriyumva gute? Ndiyumva neza. Umeze neza? Yego. Ikanzu wambaye yitwa gute? Ni ya Mateo, of course. Mateo? Mateo designer. Hanyuma uherutse kutugezaho ikibazo cyawe cyo guhura na minisitiri mwaje guhura. Uriyumva gute kuba wahuye na minisitiri? Ndiyumva neza cyane. Simbizi. I know. Okay, by the way, wambaye neza. Byagufasha minota ingahe kugirambare gutya? Minyinshi cyane. Amasaha n'amasaha. Yego. Style bye byagufasha igihe kingana iki? Igihe gitoya. Mateo Studio ni inzu ya mubona ni Bwiza mu ikanzu itangaje isasagirana kabisa ubitabiriye the stage ni fashion show navuga ko ufata gute nubwa mbere nyitabiriye ariko nahoze ncyuha kubushize byancitse so this time around you mvuna zindutse cyane ndishimye ibinize yogira vuba yego bakubwiye kuri mwiza Sandrine navuga ko ari hano kabisa. Navuga ko Sandrine ni mu banyamideli bari hano mu gihugu cy'u Rwanda bameze neza cyane ko unabona muri events bagiye bategura zigiye zitandukanye ku ikanzu yambaye igiciro cyinshi kabisa. Kubwo urukundo akunda fashion murabizi gute ruka kuganira kubwo urukundo akunda fashion uramubona hano kabisa kubwo gusupportinga fashion nyarwanda cyangwa se abakiri bato mu guhanga imideli mu Rwanda mikanzu itangaje yaje yambaye kuri red carpets uramubona muri third edition cyangwa muri second edition sorry muri second edition ya the stage reka dukomeze twiherije ijisho kuri red carpets aho ari gufata amafoto uyu ni umukobwa avuga ko umwe mu bashinzwe protocole cyangwa se bashinzwe ukwasa cyangwa se uko agomba kubagaragara kuri red carpets ndaza kugira gutye tuze kumuganiriza gakeya kugira ngo tuze kubasha kumva imba mutima ziwe kabisa isimbi muramubonye ko isimbi nka isimbi nawe yagiye yamvuga ngo arimo abantu ba whispering cyangwa bemeza ko ari umwe mu bashoramari bari kuzamuka neza muri iki gisata cy'imideli hanyuma navuga ko mucyo Sandrine ari umwe mu bantu bateguye iyi show akaba ari n'umuyobozi mukuru w'ikigo cyitegura ariko navuga ko ari umwe mu bantu bespiringzwe ndetse n'urukundo bakunda imideli cyangwa se fashion reka tubaza kugerageza utumufutinge mikoro gato ya twumve ukuntu icyo abivuga mu magambo makeya byukurikije ko zimwe mu mbogamizi yatugejejeho ubushize ariko byo guhura na minisitiri akabasha kuba yaganiriza minisiteri mu bikorwa bye bitandukanye ko yabasha kuba supportinga cyangwa se muri industry hanyuma nza kugira gutya nza kugira gutya dukora inkuru cyangwa se tuza kumuganiriza aratubwira ati kabisa ndabyifuza biza no kuba imzozi ziza kuba impamo ubu ni mucyo Sandrine uramubona mu byishimo byinshi mu ikanzu itangaje yambaye kabisa reka dukomeze twihere ijisho navuga ko abiri imbere bya nitabiriwe ndetse n'uwitwa Bwiza Emerance nawe akaba ari hano kuri Red Carpets reka tutegereze ndetse n'uwitwa Franco Kabano mwabona kuri stage cyangwa se kuri Red Carpets kugira ngo tuze kugira gutya tuze kuba tubaganiriza gake gake kugira ngo turebe ni karibu uyu muramubona ni Bwiza mu ikanzu itangaje isasagirana kabisa uretse banze yifotoze amwita Bwiza yambaye ikanzu nakita ko itangaje kubera ko mu buryo bwa senyenge mu buryo butangaje urabona ko ni ikanzu igiyemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye amwita Bwiza Emerance mu buryo bwe butangaje asanzwe agaragaramo muramumenyereye cyane nk'ubushize muri gra muri the silver gala n'umwe mu bantu bagaragaye neza bari bambaye neza banaserutse banatakaye n'igikombe cyuko basa neza cyane kuruta abandi ni Bwiza Emerance rero maze n'iminsi uri kuvuga ko afite indirimbo
afitanye n'umwe muhanzi yahoze yifuza kuzahura nawe muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se kuzakora nabo nyuma yaje guhura nabo ariko arakomeza gutya ni bwiza rero mbona ku buryo butangaje kabisa arakomeje hirya Bwiza umeze neza Amakuru yawe ni meza ugitabiriye the stage ni fashion show navuga ko ufata gute nubwa mbere nyitabiriye ariko nahoze nshyuha kubushize byancitse so this time around ni mpamvu nazindutse cyane hanyuma ikanzu ikoze mu buryo buto cyangwa yitwa gute uyu ni material design ni na masaro n'umwenda ni material zisanzwe ariko mu buryo budasanzwe byafashe igihe kingana iki kugira ngo mutekereze iyi style cyangwa se mutekereze no kuyikora ukwezi ukwezi muri ngo muratekereza ku ikanzu zambara niwe nyiri igitekerezo cyangwa ni Mateo The idea is for Mateo. Okay. I will give you a name. Nimwe mu bakobwa navuga ko bameze neza mu myidagaduro nyarwanda uramubona hano muri the stage ni audition ya kabiri ku ikanzu nziza iteguye neza byatari ku musatsi mwiza ku misatsi itangaje ikanzu noyo itangaje byatari muramubona bagiye guca kuri tapi y'umweru aho cyangwa wakunze kwita muri runaway ni bwiza muri runaway uramubona kabisa mu bakobwa bamaze kwiganzamo mu birori by'imyidagaduro ariko cyane cyane mu bya fashion akunda kugaragaramo nk'uko aherutse gutwara igikombe muri the silver gala mu mezi makeya ashize ubwo the silver gala yabaga the silver foundation yari kwizihiza cyangwa se inamurikwa muri convention center